Uretse gato, uretse gato, uretse gato, mbabarira wumve iyi nkuru. Fata iminota mike cyane, fata iminota mike cyane wumve iyi nkuru. Ndakwinginze, mbabarira wumve iyi nkuru gatoya. Listen. Listen. Listen to me, baby. Ku kigo twigagaho ntabwo gukundana byari byemewe. No, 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 ibyo gukundana ntabwo byari byemewe habe namba. Ariko igitangaje kurusha byose, hari umukobwa nari narakunze, urukundo rwinshi cyane ntabasha kugira uko ntabwo nzi uburyo nabikubwiramo, nubwo gukundana bitari byemewe, ariko hari umukobwa umutima wanjye wari warakunze. Nakundaga kumwitegereza sometimes ari kumwe n'inshuti ze, barimo baganira baseka, mbona barimo baganira bishimye, mana yanjye. Ariko ikibabaje kuruta byose, nta buryo, nta n'inzira nari mfite byibuze basi ngo namusuhuze. Yari umukobwa mwiza, umukobwa utinyitse, umukobwa uteye ubwoba, umukobwa uteye ubwoba. Listen, listen please. Uyu mukobwa yari mwiza, igitangaje umutima wanjye uramukundaga birenze. Sinzi uko nza kubikubwira, ariko uyu mukobwa naramukundaga. Ntabwo nari ndi ku rwego rwo gukundana n'uyu mukobwa habe namba. No, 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 no. Amahirwe nabonye rimwe ariko nayakoresheje. Listen. Listen. Listen to me, baby. Yatse agahushya ko kujya kwivuza, yatse agahushya ko kujya kwivuza. Muri iyo minota nanjye ubwo nibwo nahise mfatwa n'indwara. Utaza kumbaza ubwoko bw'indwara, utaza kumbaza ubwoko bw'indwara yamfashe muri iyo minota. Muri iyo minota nkibona yuko avuye kwaka agahushya, yamaze gusohoka nanjye ninjira. Yasohotse aho yafatiye agahushya nanjye ninjira. Icyo nibuka ni uko ninjiye nanjye ndimo nitira cyane. Nagombaga kubona agahushya uko byagendaga kose. Utaza kumbaza indwara navuze, utaza kumbaza aho navuze yuko mbabara. Gusa igitangaje, ninjiye ndimo nitira, agahushya bakampa vuba. Ndashaka kukubaza, wigeze ukundanaho ngo umbwire uko byari bimeze? Tell me your story, baby. Uyu mukobwa yinjiye kuri gate y'ibitaro nanjye ndimo ninjira. Yinjiye nanjye ndi inyuma ye. Yafashe nimero nanjye ndayifata. Aho yicaye nanjye niho nicaye. Ariko igitangaje, mu masegonda make, nyuma y'amasegonda make turimo tuganira, natangiye gutitira. Umukobwa abona ko nshobora kuba mfite ikibazo gikomeye cyane kumurusha. Love story, lifestyle, this is your answer. Listen. Listen. Listen to me.